Amazina ni kamindi Joshua murakaza neza muri the Josh challenge uno munsi. Nyuma yuko umuhanzi bita Chris Easy akubise abahanzi inshuro ku ndirimbo ari yingi. Ikagera views miliyoni imwe mu byumweru bibiri. Ese nyirubwite mu byukuri wabyakiriye ute nyuma yo kubona ino miliyoni? Afrika urabura iki mu byukuri kugira ngo ugire miliyoni imwe mu byumweru bibiri? Yala pole kabisa. Gusa amwe bagasobanura bavuga ko icyatumye agira miliyoni imwe se cyangwa igituma agira ama miliyoni menshi ukubera impamvu. Ndirimbo ziwe ni nziza kanaga ari kuvuga ngo wakwa kubona indirimbo kugora nyine. Ndirimbo ziwe ntabwo zikomera cyane. Ziroroha n'uwaza ashobora kuhita yifata. Turirimbiremo byibuze imwe. Ndabikunda simbo na homera. Baby sia. Baby ndashona. Baby ndashona. Buri ngingo ndakocola. Baby ndakocola. Nimiti mimiti. Ndigaragaza nk'initi nk'initi. Oh yeah yeah. Kingimizi nga giti. Ndashaka kukuvura mumitsi mumitsi. Bruce Melody urabona ari iki mu byukuri Chris Easy yakoze kugira ngo ashobore kubona miliyoni imwe just mu byumweru bibiri? Kandi koko ibikorwa arabifite, ari editingira, aradirectinga. Tuzanjye mbifitiye ubushobozi. Jeburuve murinda azi. Ikindi kandi nanone araririmba. Ese mu byukuri butera Knowless, wewe warabimenye ko umuntu bita Chris Easy mu byukuri yagize miliyoni imwe just mu byumweru bibiri? Ngaho nyumvira ni ukuri kw'Imana. Pastor Theogene, mu byukuri urumva ibyo Knowless avuze? Nta kintu wamubwira? Iyo ufite ishyari ntiwabyibuha, uhora wumye. Kubera iki ishyari? N'iyo ubyibushye mbese ubyibuha ni mushiha. Kubera iki ishyari? None se kwinica mu by'ukuri ubu koko hari abahanzi kweri baba bagira abandi amashyari kubera ko bagize miliyoni imwe just mu byumweru bibiri? Knowless, ubu koko kuki uri ikivugwa bose muri rubanda? Bavuga Knowless, basebya Knowless, bavuga bibi byinshi kuri Knowless, bati nkomeza urugendo, ibyiza n'ibibi byose nzabisanga imbere. Kwinca kweri n'icyo wabambwirira abantu nk'abo? Mani bafashe kuko nibazi ibyo bakora pe. Chris Easy, mu by'ukuri n'iki uramutse uhuye na Medi wamubwira? The Ben naye waremera? Nukuri naremera. Chris Easy urarenza iki kubyo The Ben avuze? Medi ubona kweri hari undi mu byukuri uzegeka Chris Easy agatwara kano gahigo? Kalifani nawe uremeranya na Medi ibyo avuga? Ariko nyine ni umuhanzi mani wa danje mani. Kuko niba ushaka kumumenya abaraperi ndavugisha ukuri, nkanjye nari narabuze umuririmbyi wabasha kurimba muri hip hop. Arabikora se nabyo ra? Chris Easy rapamo twumve uko ubigenza. Amatama masana sabi gisigati fitu urukundo n'amafaranga uzikusetsa ubu happiness life iri pake pa uko bani gikunze bigusaba kwihinga nta kuruha nta kureka nta kurekura hasoma so go ibihe bihe bindi bikiri bizaza. Kandi waduhase
agahanda nzovuga kanze mirinde y'urutari shambari huje ntero kanjenja mo kanjogera serudimiru cyaye nk'inkota y'impema na matovu flow imana zese umuhungu wa muhigisa mukonda babwimba rimba himba kemwa biyo mumva nira rubaduka ku muvudu ku mukongo no muri jobo lbs lbs nigga b u l n read him burn down muruzi ndabaruzi slow mo ni run mo ndimo kwanda ndimo kwanga ndimo kwamagana icyaha no more running my rock roll gaining the slow grow check it like one two we rolling the quick show gabi yuro kuri piko bitoro na kinzo muri mawari waravuze kinjirawo inzi ndagira bijega mu mikora y'imigere kamba gereze bigeretse okay niyo boss ko mu byukuri nta kintu wabaza Chris izi kubijyanye na views inzute mezu kori mbunda yawe neji zarasa Bruce Melody nawe numvije ko mu byukuri uri mu bahangana na Chris izi mu bijyanye n'iby'ama views nibyo ntakibazo nakimwe nshaka kwiteza Kenso mu byukuri bino bintu bya Chris izi byo kuzuza miliyoni imwe just mu byumweru bibiri wowe urabivuga hiki aha kuhigima sumusa nawe meye kuri hasi naba nawe urabyemera niko auto nawe mu byukuri wari wageza zino miliyoni imwe just mu byumweru bibiri nivuze bya kwitwa kwikina ngaye kine boss turebe wenda sindisha sha mama narisha sinabesha Ankosti nitubwire mu byukuri nawe wabonye bino bintu Chris izi yakoze byo kuza miliyoni imwe just mu byumweru bibiri urabivuga iki cyangwa wowe nibikureba nkubaze bya kabare hoya rukazurore sindu witabare Junior Giti nkawe nk'umuntu mu byukuri ushinzwe kurebera ibikorwa bya Chris Easy uravuga iki ku bantu bavuga ko uwo bita Chris Easy ashobora kuba yaraguze Easy views yabonye mu byumweru bibiri mana we mbe kinjijwe ngayo nguko